reka rigana duhereza operation muri APR umukinyi wakinye Arsenal ugiye gusinyira APR FC kugira ngo tugire iminota nibura nk'icumi yo kuvuga kuri Arsenal Landa Dabi atsinze ibitego bitanu n'ibitego byinshi reka twinjire uri ya munikipe ya APR Football Club APR watubwiye ko chairman avuga ko batazongera kuba badafite project bazaje kubaje bakora mu kintu bitwa cyo kiganiro abantu bakavuga bati ibintu byavuzwe eh abavandi bwe bya Rwanda se eh bahise bakora tip frame na bakunza ko nizera ko batukoti ariko bakotinga source mere sina kote twa karivuze bari kuye bakotinga Murera yagaritswe na waburi cyo mukuramo ari shimwe ndavuga ni equipe yatwaye igikombe cya champion adiri bamutsinze mu nkiko afande twagiye kuganira nsanga ari kwigishiriza abantu mu gitondo ubu ni ninjoro reka mucakoze none none yaratsinzwe akwambwita mfungo cyane bamugaritse bamutsinze afanda ndoshe ubwenge cyane ku buryo ibintu byaka kumukoresha bayabibonye ariko nari nahuye n'umuntu umwe mu bantu bari hafi muri APR APR ifite abantu bagera kuri batanu bakomeye ntakwirirwa mvuga amazina bose nabo nyari ngiye kuvuga umuntu kandi akomoka abantu biramubabaje niyo mpamvu nivugira fande wenyine kuko bose bamuzi ari mu bantu batanu pe Axel so naona izi mambo za ba kuza ma vinywaji hapa Kicukiro na pawon chabana robavu konfa wabonye umuntu uri kumoja cyane haboneka umuntu neza aragaragara ndamubona neza cyane mambo ya muziki ivi bafite ijambo rinini bavuga ariko ijyana ewana ndavuga nti reka nje kubwiherero kidogo nsakirana n'umwe muri bo urabona kumwe amahiri ntwara ameze umugabo mugenzi wawe abari bamwegereye nsakiranye nawe agiye kugira ndambwa nti in minute arambwa ati nta kibazo arahagara ndambwa nti ariko iyo mutatu w'amakuru turi radio Rwanda mwamwumva bizagenda bite ndabizi uri indani muyahande muyamazi ntabwo waba uri ikintu ubwira niyo bizinesi yanjye nta kindi kintu ushinzwe no gushakira abantu amakuru nk'ayaba wampaye amakuru wambabariye kuri iyo bizinesi yonyine mfite muri iki gihugu sicuruza imodoka nta ndege ngira ndi umuntu ukennye kabisa nifite ibibazo byinshi cyane wampaye agakuru nkihera abanyarwanda wambabariye kuko ndakwingiye araseka amaze kumutera izo njuga
amfashe ku rutugu ngo nta kibazo wowe ngo nakubwira ngo reka nkubwire ngo akantu kamwe ngo dufite projet yo kugura abakinnyi muri West Africa batarengeje imyaka hagati ya 23 na 25 ngo tugashyiramo n'abakinnyi babiri bakomeye cyangwa batatu bamenyekanye hano ku mugabane wa Afrika bazaza kudufasha kutuma abantu bamenya ape ndagerageza kubigenza muri detail kubisasira aravuga ngo izina nakwibiramo ryibanga rimwe byibarariye kuri liste ape iratekereza kuzana umukinnyi witwa Gervais Kouassi bita Gervinho wakinnye muri AS Roma na Arsenal ganiro umukinnyi Lorenzo avuga profile ye afite igikombe cy'Afrika na Cote d'Ivoire Gervinho amaze kugira imyaka 36 niyo afite ubu ngubu Gervais Kouassi yazamukiye muri za Second Mosaic Abidjan mu gihugu cya Cote d'Ivoire uyu mukinnyi makipe yakiniye akomeye harimo ekipe yitwa Lille yaravuye muri Le Mans na ekipe izamura abakinnyi benshi toza Julien Mete yatoje yakiniye ekipe Arsenal yaravuye muri Lille akiniye ekipe AS Roma ajya mu Bushinwa akiniye ekipe yitwa Hebei China Fortune akiniye ekipe ya Parma mu Butaliyani akinira Trabzonspor mu gihugu cya Turukiya ubu ngubu yaherukaga muri ekipe yitwa Aris Tesaloniki nindi kipe y'abanya Tesaloniki Tesaloniki hariya banditse no muri bibiri iyo kipe yakiniye sezon ya 2023 iyi sezon nta kipe afite ariko mu gikombe cya Afurika giheruka muri abizi ko ekipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire yaramuhamagaye Gervais Kouassi hari umuntu nyandikiye ngo twamumenye ngo uri gushaka kuvuga ngo Mukasa okay reka mbyoroshye naye nicaye ku kabari ka Mukasa ariko ntabwo ari Mukasa wa Mayiguru n'abandi bantu bari mu bantu batanu bakora mu muraperi twakomeje wenda mujya muvuga ngo na Mukasa arimo ariko si Mukasa ariko reka ngerageze kwivugira neza na Mukasa apere igiye kumanura mu Rwanda Gervinho yaho kwa umva rero Gervinho ngo ikintu gihari come on Gervinho nabo bakinnyi n'uwo mukinnyi rukomeye ushobora kuzaza bakabari kababiri ibyo tuvuze ashobora kuza cyangwa ntaze ni igitekerezo ya peri ifite proje yabo ngo iteye gutya ariko kwereka nanabyandikiye afande rishari gutyo twereke ariko ntiyamvakaniye ntiyanabinyemereye kandi wibuke ko Alexandre Song yakinaga hano ejo mureke sorate nibyo nanjye kubwira kuko abantu bahita bakangarana ibyo ngo nibyo reka tugufashe kubyumva si uhabishoboka birashoboka kubwira uko bigenda izo proje bahita stepping stone players niko bano bakinnyi baba bameze ubikintu wa peri irabishaka muri bwa rumu peri waje gukina muri patriote muri bari yego cyane watekereza kuriya muntu yaza gukina basket mu rwanda oya peri ibaho ntiwabitekereza ariko umva proje kwa peri ipanga aperi iravuga ngo turashaka ko abantu babanza Florent Malouda mu Misiri icyo nshaka kubwira abantu aba bakinnyi ikintu cya mbere ngo agusaba ni abakinnyi nakurikiranye ibintu bya basonga uko bigenda ndetse Modeste nta kintu murarahira siyavuye muri dosiye Rivaldo Murangora ikintu kibaho Lorenzo bashaka kukubwira nka Gervinho ngo tujye Abidjan iwacu muri Cote d'Ivoire urangurira inzu y'ibihumbi 200 by'amadolari ninza mu Rwanda urampa apartemen y'ibihumbi 500 ku kwezi wowe wishyura nk'ikipe urampa imodoka nziza yo kugendamo n'umushoferi undwara wari murabyumva ujye unayingwa hanyuma ndakura umwana iwacu muri Cote d'Ivoire uzajya untekera bya biryo by'iwacu ubwo ni kadogo ndamuzana kumufasha two mu rugo uhemba nk'amadolari nka desi hanyuma wenda urampemba tuvuge hagati wenda 1,000 cyangwa 10 by'amadolari ku kwezi ndyo kugira ngo mbeho icyo bagiye gukora rero muri APR ni iki twa ngo aje kuba ari ubafasha gutwara Champions League aje gukora ibirenze uko twese turabyemera kakuzera muri Cote d'Ivoire ejo bundi yarasimburaga icyo ushaka ni iki ni ukuvuga ngo urakene ko umuntu mu Misiri umuntu wo muri Angola umuntu muri Cote d'Ivoire atekereze kuri iyo kipe yitwa APR nk'uko dutekereza ikipe yitwa Alta Solar basongo bakina ngo tuge nta kindi kintu cyatumye tumenyera iyo kipe mu Rwanda n'abastari bayigiye kuzi Gervinho ikipe yitwa APR yaramuzanye ari muri retirement birashoboka none aho ngo ni hehe rero imbaraga zawe ziba ziri 36 dufite abakinnyi muri shampiyona barengeje 40 baramuruta benshi uribaza ngo ni hehe banjye na Imana afite inga hari unasagiye afite inga uribaza kwizigira ngo ni hehe none imbaraga zawe mu kibuga ziba zishingiye wibuke ko APR ishaka kurekrita abakinnyi hagati ya 5 na 7 bavuye muri West Africa bafite hagati y'imyaka 23 na 25 kondisiyo ya mbere Lorenzo bakina amakipe yabo nasiyonali yaba cyane cyangwa ekipe nkuru
ngo nta mukinyi APR izagura ukuze usibye abo babiri ba ariko iyo niyo ari plan yugaje mbere y'iseze ngo nta nubwo izagura umukinyi mbere y'iseze kandi ari plan y'iseze shize barabahinduye cyangwa baracyari babandi yari abagura iyo niyo yari nico kibazo kwivigira abagura ni bande baragura iyo niyo yari plan sezije gutangira mu rage amanuri nzehe zo muri Cameroon chairman yabivuze avuga ngo tuzagura abakinyi baterengeje 25 bakinye amakipe y'ibihugu byabo se babe moro bye bye arahari bora pa masongo apa mo barahari Deo Rwanga ptingahe Habge mfuku iteka ryo Sule Sanda Sanda Sule Sule Sanda Deo Rwanga Niba nikore ni projenziza Ariko bashake na abo bantu Deo Rwanga Na abo Skauti wa wakuru Wa wapuru hanyuma nuko gahunda nabiganisha fande nshare kugira ngo numve ko ibihari ntabwo yageze amakanira yabisomye aranasubiza dufite nibyo twavuganye wenda nyuma byazagira ikiganiro umumaro nibigenda neza kuko nabaye clear dukeneye rapper apel ari kintu hari kintu nabaye clear nabwiye ngo this is the national media house nidushyira muri position yo kuba twakora amakuru atabereye abanyarwanda muduhe reka tujye kureba amakuru tujye ndetse nabwiye ngo sinyere kwandikira buri gitondo uvuga ngo buri munsi ngo amakuru no ntacyo bimaze njye mpa projet mpa a clear picture fite ubwenge ntabwo ni ikigoryi nimbona transfer nge nzazishakira nk'uko zishaka nkizo nge nzajya mpuza na ya proje wambwiye mufite biroroshye bikwishyira muri pozisiyo yo kwandika buri munsi wembwira ngo twebwe isoko ryacu ni muri West Africa ku bakinnyi bakiri bato kandi bafite ino myaka nko firima gusa nge nzakoresha tv umuhungu naza witwa Kamara nzakoresha ati ntabwo nyine kugana afande ni umuntu ukomeye utajya ngo koroneri ni umuntu uri guhendera ngo waranandikira buri mwanya so yanyemereye ko rwose hari icyo bazadufasha kandi nabishimye cyane ntabwo levo yacu na radiyo y'igihugu ntabwo tugomba gukura gusa ni icyo gushimira ntabwo tuvuye gukora amakuru y'umumotari si twe turi kuri iyo levo tugomba kuba dufite iyo akisesi kandi mu makipe yombi reka muri reyo Jean Fidele bakwiye kubikora muri ibi bihe bya Amerika ntidusunikira ku gusa n'abahanganye ngo munyomoze ntabwo munyomoza ngo amakuru rwaje atangaje fata rugangura umwe access fata kwizijya umwe access mu indi kipe tugira uko dukorana mu buryo bwiza buri clean amakipe ya perezida ariko